twongeye kubasuhuza abakunzi ba HD Nation. Muri kumwe nanjye Didier, niwe ugiye kubaganiriza ibintu bigiye bitandukanye nyine mwakagombye kwa mwamenya cyangwa se mugomba kugiraho ubumenyi bugiye butandukanye kugira ngo namwe nimubugera aho bibaye ngombwa ko nyine mwabikora mubikoreshe nta kibazo ku buryo bworoshye cyane. Ngiye kwigisha ibintu bigera kuri bitanu bitandukanye. Aha, ikintu cya mbere ngiye kubigisha ni uko wahindura izina kuri Facebook. Hari abantu benshi usanga nyine babifuza gushyira izina rimwe kuri Facebook, wenda nimba yitwa nk'Imana turi kumwe Didier, ukaba wifuza ko wenda wakitwa Didier gusa. Ibyo bintu ntabwo bikunze kuba byakorohera abantu benshi. Utanditse amazina abiri, utanditse amazina abiri rwose, anganye kwereka nyine uburyo wakoresha nyine ukashyiraho izina rimwe bigakunda kandi ku buryo bwihuse kandi bitagoranye. Ibyo cya kabiri none ngiye kubigisha, cya kabiri ni uko wa kwandikira umuntu uwo ari we wese aho yaba aherereye hose ku isi, ukaba wamwandikira mu gihe wowe waba uvuga ururimi rumwe rwonyine, ukaba wamwandikira no mu rurimi rw'iwabo kandi mukumvikana mugahuza mukaganira mukajyana urugwiro n'iki kandi wowe uvuga ururimi rumwe, aho ngaho uba ufite ubushobozi bwo kwavuga mu ndimi zirenga 330 kandi bigakunda. Icya gatatu ndibwongeye kuza kugarukaho nyine mbigisha ni uburyo wa promoting a channel yawe, mu gihe ufite channel kuri YouTube ukaba wazamura views, subscribe na like kuri channel yawe ku buryo bworoshye cyane. Ikindi wenda naza kugarukaho ni cya kane cy'ingenzi cyane, uburyo wa tracking aho cyangwa se uburyo wamenya umukunzi wawe aherereye hehe, ari gukora iki, ese ari kuvugana nande, yambaye ute, gutyo ibintu nk'ibyo bigiye bitandukanye. Ushaka kuba kwikirana umwana wawe aho yanyuze, aho yiriwe, ibyo ari kuvuga, ibyo yiriwe akora umunsi wose, cyangwa kwikirana abakozi bawe cyangwa se gukurikirana telefone yawe. Ibyo byose nyine ni ibintu ndi bwaze kugenda mbasobanurira cyane ku buryo busobanutse cyane kandi ari mu bwenge bwinshi cyane. Noneho icya gatanu ndi bwaze kugarukaho ni icyo bita betting online, ku bantu nyine bakina imikino y'amahirwe online. Aha ngaha ndaza kubereka nyine cyangwa se agatekinike koroshye cyane wakoresha nyine ukajya ubetingamo ugatangiza capital nayo cyane ngo n'amafaranga make cyane inote y'igihumbi ukajya ubetinga mu gihe ukajya ubetinga inshuro eshatu ku munsi mu gihe cy'iminsi icumi ukaba wibitseho miliyoni 2,600,000 zawe z'amanyarwanda. Noneho tudatinze reka dutangire. Tugiye gutangira rero, tugiye guhera uburyo wahindura izina rimwe kuri Facebook. Eka ariho duhera, izina rimwe kuri Facebook ariho tubanza kuba twahera. Nta kindi kintu ukora, uhita uza hano kuri Facebook. Wamara kuza kuri Facebook, ufite account yawe nyine muri Facebook birumvikana. Mu gihe waramuka nyine na account ufite kuri Facebook, ukaza nyine ukajya hano kuri login nyine, ukajya login ugashyiramo account yawe muri telefone. Noneho account yawe Imana turi kumwe kankemi yanjye, Imana turi kumwe Didier 10 @gmail.com gahita nshyiramo password yanjye, nkahita nyishyiramo nyine. Ok, iyi ni password y'iwanjye, nkahita nemeza. Namara kwemeza rero Facebook yanjye tayari ikaba yageze muri telefone. Tayari Facebook ikaba yagezemo nyine, iyi ni account yanjye. Noneho rero iyi ni Facebook yanjye. Noneho Facebook, noneho ushaka gushyiraho izina rimwe ukabikora nk'uko nyine nanjye nyine nabikoze gutya. Hano ngiye ni Facebook yanjye ariho izina rimwe Didier gusa, izina rimwe. N'uburyo nawe wabikora nta kundi nyine, uhita uza hano kuri setting. Hano muri setting wamara kuza muri setting ukaza hano kuri personal information. Wamara kujya hano kuri personal information, nta kindi kintu uhita ukora rero, uhita uza hano kuri edit name. Ubona ko ahangaha nyine harimo amazina abiri nyine gusa, ahangaha nyine bazakaguha icyitonderwa nyine ngo please note, kugira ngo uhindure izina ryawe kuri Facebook nyine ntabwo ushobora kuba wahindura izina ryawe mu gihe iminsi 60 itarashira uhindura izina ryawe. Noneho ngewe izina Didier ndihinde mu gihe gito cyane, na n'ibyumweru bibiri biracamo nyine, urumva ko ntabwo napfa guhindura ngo ukemere irindi zina bikunde, kandi narahinduye iri ngiri gusa nyine ngenda tambiye kanyine uburyo bikoramo. Murabona rero
ushaka kwitoza gutya wenda ukarisiba. Niba warisiba gutya ukandikamo wenda mwiringiri wenda nka drogoba. Nwashyamo drogoba ukemeza gutya review change. Wabikora gutya atabwiye ati ngo you provide ngo you must provide the first name. Ntabwo yego gukunda nyine tugaruka kandi abanza. Noyo byo byanze gutya ibihinde bikanga. Ikintu gihita ukora nyine ushyama zina sinye nyine hindura ashyama izina rimwe bikanga. Witoza isubira inyuma nyine ukabikupa ukayita application ya App Store, ari application ya App Store yawe. None wamara kuza kuri App Store na kindi kintu ihita ukora uhita uza kuri App Store, wamara kugera kuri App Store yawe ukahita usearching application yitwa Touch VPN. Touch VPN. VPN. Touch VPN ndrengi. No, Touch VPN, drengi kabisa, Touch VPN, ariyo the best VPN. Kaita, uyigeraho. No, kaita isachinga. Mama ku isachinga, ikaita, iza. Mama ku de ningi. Ningi itwa the best VPN, free and limited VPN. Mama ku wamara nyine kuyigeraho kaita uyestra mi telefone yawe. Noneho ibintu byine bizayikwereka ko ariyo izaba nyine ifimeze gutya. Izaba imeze gutya. Noneho ifite megabyte 14. Numara kuyestara muri telefone yawe uzaho ya application wa yestara muri telefone yawe utuyifungura. Numara kuyifungura rero uzategereza akanya gato ntabwo bitinda. Aha utegereze. Numara gutegereza rero nakanya gato cyane. Noneho ituza anga kuri VPN aho yafungutse nyine ngo yware ati nyine muhereye mu Rwanda kuri location. None ugiye gutyo kandi nanditse ngo the best choice. Okay, to account. Ukanze hanganze ngo the best choice tubona ibihugu byinshi cyane bigiye bitandukanye nka Argentina, Austria, Brazil, Canada, Czech Republic, Denmark, France, Budage. Bigiye bitandukanye. Akaza Japan, Mexico, Netherland, Norway, Romania, Russia, Singapore. Akaza Spain, Sweden, or Swiss. Akaza Turkey, Ukraine, United Kingdom, United States of America. None ibihugu byose rero bimaze kugera hangaha rero nagira ikintu itukora ibihugu byose birangaha nyine ni igihugu kimwe ushobora kuba wakandaho muri bino birangaha nyine ukaba wahindura izina rimwe bigakunda. Ntabwo bipfa gukunda nyine na igihugu kimwe mu bibingi byose. Kugira ngo iki gihugu rero uzahita kijya ku buryo bwose cyane ni iki bita Indonesia. Iki Indonesia. Imaze kukanda kugira kuri Indonesia tukanda kuri connected. Ntabwo apfa guhindura izina kuri Facebook izina rimwe utababanje gukonekta Indonesia unyuze kuri VPN ngo bikunde. Ntabwo bikunda rwose. Noneho ukatutegereza akanya gato cyane nyine kati ba connected. Akanya gato cyane ntabwo bitinda. Ok, riko na kuko nyine yamaze kuba connected kuri browser. Aha. Bono itusubira inyuma. Ugaruka noneho katusubira kuri Facebook. Iyo usubiye kuri Facebook rero nacyo ikintu uhita ukora uhita ushaka uburyo usubira kuri setting. Noneho usubira kuri setting nyine. Gusa hepfo amaze gukora connected kuri Indonesia katuga kuri personal ukora kuri personal information rero na kiri kintu itukora rero ni ugutegereza akanya gato cyane. Noneho ukahita ifunga ugasubira handi kuri edit. Noneho ukahita uza hano ukahita ushyiramo izina rimwe rero dushyizemo Didier. Nushyiramo Didier izina rimwe. Aha, izina rimwe Didier. Ok, nako izina rimwe rirakunda dushyiramo Didier. Izina rimwe rirakunda nako dushyiramo password yawe nyine ukoresha nyine ushyizemo password ukoresha ritarita izina ritarijyaho. Izina rimwe tayari kaba ryagezeho nyine udafite nyine application nyine ya Touch VPN nyine ntabwo bikunda. Ni ibingibi wenda nakubwira nyine byo guhindura izina rimwe kuri Facebook. Noneho tutagiye kuri reka dukomeze tujye ku gice cya kabiri. Igice cya kabiri ni uburyo nyine ushobora kuba wakandikira umuntu aho yaba aherereye hose.